Hanze ndebe niba sister wanjye yaje, chérie wanjye nako. Allo? Manuka wongere utambike gato, uransanga hano hafi, ntabwo ndi kure cyane. Oya wanguka rwose, nanjye ndagutegereje. Nigeze kuri kuntu uri ikizungerezi. Oya simbuka ndahari. Sawa. Playing? What type of playing? Nanjye reka ntegerereza. This is playing. Umunsi ndiko mbana na papa, none ndamubwira ngo ikira ni ukumurarana buturi. Nta bwoba ufite. Ntagira ryarira. Nje reka nze mpamagare kidaca amamega. Allo? Yego. Chérie, ko nahageze? Nahageze. Hehe se wajyagahe? Nje kukureba. Sister vana, ngwino. Allo, niwe turi kuvugana se? Uri kunyumva? Ii! Ni wowe se? Ni wowe chérie, ni wowe, ni njyewe. Ii, ni nje. Ha, ni wowe mama, ni wowe twavuganaga. Ii, ni nje to. Egera hino mbwire neza. Egera hino, egera hino. Amakuru se? Ni meza. Ni wowe navuganaga nawe, navuganaga n'indi myaka. Ii! Ha. Ni njyewe ndanuko ndodeba chérie, wimvise ukamubera. Ariko banza reba neza niba ni wowe. Ni wowe gatana, ni wowe ahubwo mobera. Aha, nyamara si njye. Mobera ariko. Ewe data, uretse gatanu. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Niko. None se ni mwebwe koko? Ni nje. He, ndebera. Ni None se njye. ubwo- Ubusa. None se ni wowe koko? Ii, ni nje. None ndazibandwa nzerekeza he kuko ni wowe? Chérie wanjye, nari narakubuze, nari ngukumbuye. Ese ko mbona utishyura, ntabwo nyishimiye? Oya. Chérie wanjye. Inde? Mba nari ngukumbuye, chérie. Chérie, njyewe se? Ahego nyagasani. Wowe ahubwo, Imana ishimwe. Imana ishimwe ko bigenze bite? Wetin be this? Wetin be wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Wibeshye nimero nyamara. Niyo, ntago yada, ntago niyo. Niyo. Nawe se ko naba nguye mu matsa nka rugaju koko? Ko naba nyobye nazagarukira we. Wiyobye chérie, n'ukuntu wambwiraga kuri telefone. Ndebe. Nkunda. None se ibintu uteze ni ibiki? Umuzamu Kigali ateze ibitenge, dore ibitegere ubuze nk'ibintu babijyana he? Chérie, utavuga gutya. Bino bintu iwacu umukobwa uba ubyambaye, uretse kuba ari uwo kwa gitifu, uwo kwa meya mudugudu. Iwanyu? Iwacu. None warangiza ukaza ukareba nk'umusore nkanjye bogara. Uzi uburyo kano gatenge Banza n'aka gatambaro nateze mu, uzi uburyo biba byampenze? Kumva ko ngiye naza gutwara umuntu azi ubundi ntabwo wabyayira. Kunzi ko abateza ibitambaro Oya, n'ibindi. oya. Uracyari Ibi ni iby'ingumi. Uracyari wese. Ibi ni iby'ingumi zo mu Ni cyaro iby'ingumi, zambara. ni iby'ingumira. Aha, Kumva ko ngewe turashize ufite noneho. iyi ndege imeze gutya, ngewe nako ewe umeze ute? Ndatangira meze neza. Nta bwoba ufite. Chérie wanjye. Yes, umeze ute? Nta kibazo. Ariko se ubundi ufite Facebook? Oya. Ufite Instagram se? Oya. Uri kuri WhatsApp se? Oya. Ufite X se? Oya. X uzi icyo ari cyo? Uziko bikase. Oya. Ntabwo ariko rero Gaso, harya ngo Instagram ifite yo. Turashize noneho. Ndetse sha. None se uvuye mu ntara? Inde ngese? Aya, nari ndi hano mu mujyi ntembera da. Iyi natemberaga ahantu nari mvuye hariya, ndavuga reka nyura aha ngaha, nagendaga. Ese umwana w'abandi ko mbona acitse ababyeyi Ni mwa? Chérie wanjye. Uzi ko iby'ubu bitacyoroshye. Reka dara nyine nsanze arimo agira, ndavuga nti reka mufashe. Chéri wawe ko Kubera mbona- mufashije yahise avuga ati ni chéri, kandi abanyacyaro se ntabwo bazi ko Uramfashije. Niko. Urumva, naho ubundi nari ngize ntiyangenda mbona, ariko se ubundi iyi bag irimo uduki? Yemwe, wajyaga he ariko ubundi? Ndeka ngo wamfashaga. Zamukuye. Ariko Cyangwa yagendanyemo amatike. Amatike y'ikisa akata amatike uyu nguyu. Cyangwa Ino bag, chéri, ino bag irimo imyenda yanjye. Kakwisasira Ugeze. ukitaba. Ndaje kukureba. Mugiye kubana none? Bagiye kubana, so bibona se. Oya, namubwiraga nti Kumbi. monamu nikumva ntukagire n'ikibazo. Ariko ubanza umbwize ukuri koko. Ese Uzi iyo Instagram? nomero Oya. Ufitemo, ufite Facebook? Oya. WhatsApp se urayizi? Ntayo nzi. Yego. Nzabi ufite, uzi X, urayifite X? Oya. Ufite momo? Ah, mfite momo, mfite momo. Nzabi, uyu muntu turamufata nk'umunyacyaro cyangwa n'umunyamugi? Ntabwo ufite. Uyu muntu turamufata nk'umunyacyaro cyangwa n'umunyamugi? Umunyamujyi, ariko ku isura ni umunyacyaro. Yesu we! Ngo? Ni umunyacyaro ku Uko isura. mbyumva. None se iyo momo ikora iki? Nanjye ntabwo nzi icyo ikora Ntabwo rwose. ari gusa. Iyo momo uzi icyo ikora? Ntabwo ngenzi icyo Iyo ikora. momo bayikoresha iki? Momo. We wayidushyizemo. Mbashyire muri momo? Dushyire muri momo. Nanje siko Rata bayishyizemo. momo bayikoresha gute? Ngenda ndashaka kuyinshyira. Nanje momo bayinshyizemo. Ninde wagushyize muri momo? Uziko bikaze. Ni umusore. Ye, none se kandi igihe ukaba unshaka iki? Amba karabaye. Umusore wanshize muri momo. Atari njyewe ariko? Yesu we! Ni njyewe? Wa wundi duturanye. Yagushyize muri momo, nzi ukaba ushaka iki? Ducana uwakarere none se ubwo niba atari igihe wagushyize muri momo. None Noneho se weho wari wowe ugiye ko kumuha turi momo. Chéri. Ngo njyewe ngo afite momo yonyine, amaze wa Instagram ati nangira WhatsApp ati reka da. Hano ko nubwo mutongana bimeze Amahoro neza. se mama? Ni amahoro. Mbega umukobwa ufite ikinyabupfura! Mwiriwe neza. Mwiriwe, mwiriwe. Uyu mukobwa ufite ikinyabupfura se mu Kandi mbona banza biri bambwira bati yavukoze amabara uzanye. Baraberewe, baraberewe. Ngo nzanye impyisi mu mugeda. Twamubwiraga yagiraga ngo Ni mwiza se koko? None se muziranye hehe? Nyine twavuganye kuri telefone, tumaze kubona benshi rata tumaze kubona kuri telefone, ambwira ntize kuza, aza aramukira, nzabiri baba baraje batujyanye aho umuturage bati mu mujyi nta muturage waza. Basigaye niba bagiye gatonya. Nonese nawe koko urabona baberanye? Cyane, nta kibazo. Niwumva nzabiri irivuzwe n'abakuru, ahubwo mwebwe mugiye. Ko baba Niba mugiye niko se muko uvuye hehe? Mvuye mu majyepfo. We, ni mu majyepfo. Hazi koko kari Waje kubona ubona ikizungerezi koko. Naje nje kubonana nawe, twaravuganaga, turageraho turakundana, tuvuga ati reka duhure nyine nze kumureba i Kigali. Mama, tumugishije ukuri, urabibona gute? Niko bimeze. This is playing. Noneho ugire narekura, narekura, narekura. Nawe ubundi se? Hoya muko, nta kibazo, ntugire ikibazo, wageze mu rugo. Mubwire Nta ko nanjye kibazo, ndi sibyo? muzima buriya. Uyu muhungu wanjye nta kibazo, nta urara muziho urata. Wakwemera kumbera umukazana? Wabyemera? Turakwishimiye. Ntiwumva se? None se uwo murahita mubana, urasubira mu cyaro, bimeze bite? Oya, ahubwo mva muratamwereka iratashire wanjye. Noneho ukuntu gahunda zimeze, kuva nabanje kwigiza nkana, ariko nsanze burya ngo irivuzwe n'umukuru. Ndavuga nti reka ndigumane, ahubwo wowe ntabwo njya gutaha. Ntabwo nongera. Ntabwo wataha, turakumana tunanibanire. Nasezeranyije ababyeyi ko nzabireka. Yumvira kandida, erega niyo wabana n'umuntu igihe kikazagera mugakora ibirori, ariko mufite n'akana. Oya, nabo. Blood of Jesus in my head, they go inside this place. Umukobwa wo kwa kanaka. Reka, ikibazo ni uko bari Oya, ibyo ntibigutera ikibazo, ibyo ntibigutera ikibazo, mwanashyingirwa nyuma. Amba twagiye. Mwanashyingirwa. So, kandi nzi kubyanga, kandi nase n'unkunda. Ntabwo njye nawe. Oya, guma. Ntabwo nabana nawe Ubu none tudakoze ubu. wamubwiriye. Oya, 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 oya. Ntabwo nabana nawe nawe rero tuteretse ababyeyi. Oya, byaba bimeze nko gufata ku ngufu nimba atabishaka. Reka nzabonana n'ababyeyi be, nzabakumvishiriza. Oya, guma hano. Oya, guma, oya, guma. Reka, reka. None se uragiye? Yego ko Imana wabona gucitse. Ay, si wowe turi kuvuga ngo ngagende.